Noheri nziza, umwaka mushya muhire nshuti zanjye. Uyu munsi nje kongera kuvuga kuri uyu mwenda ni umwambaro wo kwambara, ushobora kwambara mu myenda, mu ikanzu, mu ipantaro, mu ijipo byose. Ako kanya nyine umwe ugahita utuma utera neza, nimba wari ufite inda, inda igahita isubirayo, mbese ni wa wundi utuma mu nda yawe hatahaba hatoya ako kanya. Ariko ikibazo abantu benshi bakunda kugira, ese uyu mwambaro ntiwanatuma n'amabuno yawe agenda? Ni ukuvuga ngo uyu mwambaro uko ukomeza kugenda uwambara uwambara niko mu nda yawe hagenda haba hatoya, ariko kuko muri kuyubona umanutse no hasi, ubu se mu nda yanjye hagiye haba hato n'amabuno yanjye akagenda aba matoya? Nicyo kibazo rero ngiye gusubiza, nkaza no kuza kubiyerekana nanjye ubwanjye ukomeze, kuko murabizi abantu bankurikirana uyu mwambaro maze imyaka n'imyaka narawambaye, nagize igihaho nawambaraga buri munsi ngira ngo inda igende vuba, noneho na yewe na nijoro nkana urarana hari gihe nana uraranaga, iyo ushaka kwindi genda vuba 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 biba bisaba kugira ngo uhore uwambara. Ariko igihe cyarageze nyine mba nkuretse, ndi kubona inda yanjye ahantu igeze nta kibazo, gusa murabizi yuko ndi mu rundi rugendo rwo kongera noneho kugira ngo ngire inda ntoya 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 cyane, ariko ibyo ni mu bindi tuba turimo inyuma. Ibyo rero nashaka kuvugaho uyu munsi n'uyu mwambaro, ese uraza gutuma n'amabuno yawe agenda? Igisubizo ni oya, ntago uyu mwambaro utuma amabuno yawe agenda habe na gatoya. Uko wambara mu nda yawe haba hatoya, kubera iki? Kubera yuko kino gishumi cya hano mu nda ni icyenda gikomeye cyane, kiba gifashe, hakaba harimo n'ututunu turi aha ngaha two hejuru tw'utwuma turi buze gutuma gifata ntikize no kumanuka. Ariko hano ku mabuno umwenda waho nakenda korohereye, abantu mwawuguze murabizi nuko ngo akenda ko kumabuno kaba korohereye, urwenda rwo munda rukomeye cyane. Ibikaza kuvuga yuko rero kanu kenda kahani nyuma nta kintu kari buze gutwara amabuno yawe, ntuze kuza kugira ikibazo. Ni ukuvuga ngo rero uyu mwenda kugira ngo koko uguhire uguhereze bya bintu nari ndimo ndavuga, kugira munda habe hato, kugira ngo ntuze kumanuka, kuko murabizi imyenda nyinshi cyane iramanuka, biba bisaba kugira ngo ufate size yawe neza ijana ku ijana. Nkuko nari maze kubivuga, nibyo koko ifite tuno twuma turi aha ngaha hejuru dutuma itamanuka, ariko iyo uramutse ukoresheje, iyo uramutse uguze gatoya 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 cyane katajyanye na size yawe, kakaguhambira cyane, biba bishoboka yuko ishobora kumanuka. Ibyo biba bishoboka, ariko iyo uramutse uguze size yawe neza icyo kibazo ntigishobora kubaho. None ikindi kintu aba iyo uramutse uguze runini ni hahandi utangira kuvuga ngo bino bintu ntago bikora, kuko ntago iri kugufata nkuko bikwiriye. Niba rero uri mu Rwanda, mbere yo kugura mwene zikora wakagombye kugisha inama hano kuri iriya shop kuri iyi nimero, kuko baba bimazemo igihe kinini cyane, uba wabahereza ifoto yawe uko ungana n'ibiro byawe, bagata bamenya size iri buze kuguhira neza igakora akazi kayo. Ni kuri iyo nimero rero. Noneho ni ukuvuga ngo nk'uko nari ndimo ndabivuga, ura iyi myenda uko ushaka ko iri buze kuza kugukorera, uba ugomba kuwambara igihe kinini kinini cyane. Njyewe uyu mwambaro narawambaye bihagije, nk'uko nabibabwiragana nawambaraga nijoro nkanawurarana kugira ngo nyine mu nda hagende haba hatoya kurushaho. Ni ukuvuga ngo amabuno yanjye muri kubibona ntaho yigeze ajya, mu nda yawe hagenda haba hatoya haba hatoya haba hatoya, ariko ku mabuno nta kibazo ufite ngo ari buze kuza kugabanuka, uko yanganaga niko yakomeje kungana. Ubwo rero icyo kibazo dizere uko ngisubije. Noneho nanabibutse ko ndi mu Rwanda muri iyi minsi, ku bantu batari babizi, nimba ushaka insigaranye iminsi mikeya cyane, ariko nimba ushaka inama ku bintu byose byerekeranye n'amavuta, kumenya uruhu rwawe, amavuta meza wakoresha ari ayahe, ibi byose ni uguhamagara kuri nimero ya Ria Shop bakakumpera randevu tukabonana. Noneho kandi nanone kuri Ria Shop hari amapromosiyo menshi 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 cyane y'amavuta, ntuze kuza gucikwa muri uku kwa 12. Reka dukomeze.
Nk'uko mubizi rero hari indi myambaro myinshi cyane tugira hano kuri iriya shop yo gufasha kugabanya mu nda, ariko impamvu uyu nguyu nkukunda cyane nuko iyo wambaye nta nubwo umenya yuko wambaye, nk'uko nabivuga guwambara mu myenda iyo ariyo yose bya bindi byo kuvuga ngo ngurumva ngutari guhumeka rekada urawambara ukanibagirwa yuko wambaye, bya bindi byo kuvuga ngo igituza ngo irakizana imbere ngo uburi kugenda umeze gutya rekada nuko uvuga ngo iwi zikagufata neza ukabumeze neza rwose tayimeze neza ibintu byose byagiye ku murongo, nicyo kintu ngukundira cyane kuruta iyindi, sibyo? Ubwo rero nshuti zanjye nizere ko icyo kibazo mwagisobanukiwe uramutse ushatse kuyigura aho waba uri hose mu Rwanda, uretse uko izingizi tuzijyana no mu bindi bihugu byinshi byinshi cyane, ni ukubaza kuri iyo nimero ya Ria Shop ubundi bakakikugezaho aho waba uri hose. Mukomeze rero mugire ibihe byiza nshuti zanjye, naho ubutaha.